Kuna abantu bumva Rayon Sports bo ikomeye wende ikipe nka Gorillas ntiri butinyuke ngo ikine bishoboka ko Rayon Sports wayize abantu hari amafaye ni hehe wabona ica mbere bafite abantu bafite experience ico kintu ca mbere bakagira technique ariko technique turayinganya tukabye dushobora kwirukanka ngo ni bashobora kwirukanka dushobora konserva ballon mu buryo bwose bushoboka ama move yose yo hagati ndayazi imihanda yose nibyo nababwiye ni nabyo twakoze ico co nange ndabizi tactiquement ndabizi ko ndi for ndabizi ko equipe yange yabishobora mu buryo bwo gukina ico co nta nikibazo nari ngifiteho nanizeye wenda bya football birashoboka umuntu ashobora kugutsinda ariko nanizeye ko mu buryo bw'imikirire nta kibazo ndi bugire ni nayo mpamvu twabashije gutsinda hanyuma coach ngira ngo ni match nawe wari wabyumvishe yabanjijwe n'amagambo menshi gorisho waguharira reyo Jezdo Agorira tunwana na Rayon Sports ubundi kibimeze bitenu niye message president yari yatanze mbere yuko ino match ni ibisanzwe message yaduhaye ni izisanzwe izo yaduhaga cyangwa mbere mureke gukurikira amagambo kuko nubundi nimwe mubivuga abanyamakuru ntabandi sinzi hano mubikura nimwe mubizi ibyo byose rero biravugwa ariko mu kuvugwa ngiyewe twaganira mbya ngo mubyihorere mwe mukine nkuko musanzwe mukina nta kindi ni nayo message yaduhaye kandi twagerageje gukina kandi byanakunze ariko coach tuganira umupira n'iterambere ryawo mukinye match nk'izi 20 bishoboka ko Gorilla yarangiza umwaka yoreza abakinnyi batanu hanze n'indi kipe yari yose isanzwe habura iki kugira ngo consistency nk'iyi ngiyi gufurunisa effort nka ziriya bihoreho arabura ibintu byinshi cya mbere nuko kuganira cyane n'abakinnyi tukabereka intego tukagira nabo bashobora kubatwara wenda kubatwara hanze nabyo birimo ahanini ni mentale cyane nico kintu kibura tugeze abantu bashobora kudufasha kubatwara tukanabigisha tukanababwira bakanabibona ko hariho abantu bari kujya hanze ndakeka ko bose bakora iyo effort yo gukora cyane hanyuma coach uyu ni umwanya ka abafana ba Rayon Sports batwininza abagorira barishimana kandi mu byukuri ikipe yabo yari itsinze kira kintu bashakiye bidya ni hanze ya technique ntabwo naje ni ibyishimo reka mbivuze gutyo Coach uyu ni umwaka wa gatatu mu cyiciro cya mbere kuri Gorilla imyaka ibiri yabanje bahataniraga kutamanuka buri gihe usanga Gorilla yagarukiye ku mwamba yari igiye kumanuka ariko kuva yigezemo nta nubwo ari abakinnyi benshi wenda wanahinduye igumye mu cyiciro cya mbere ubona ko ibimerita nyine hakiri na kare uhinduye iki ni iki ukize muri aba basore kugira ngo iyo mentality yuko buri mwaka barwanira kutamanuka ihinduke Icya mbere ni organisation muri rusange hakabaho na organisation DG tukagira n'umurongo wenda tugomba kugenderaho twagerageje kuganira n'ubuyobozi bunyereka gahunda nange mbereka uburyo tugomba kugenderaho murongo turabyumvikanaho nico kintu cyadufashije hanyuma noneho abakinnyi nagerageje kubashira no muri mood kubereka ko umupira bawushoboye ikibura ni confiance icizere muri bo ni nacyo kintu cyadufashije cyane ni umurongo twashizeho hanyuma organisation mu buryo bwa comité technique comité ya equipe na staff technique n'abakinnyi twashizeho umurongo umwe hanyuma dushiraho n'organisation DG uburyo tugomba gukina imikinire yacu tugomba kugenderaho igihe cyose ni nacyo wenda navuga icyo banzaniye kuko barabezi ko ibyo bifuzaga nabishobora ni nacyo twakoze kugeza magenga nibyo turimo